Nkuvuga giye naje ndumushyikire kure mudamu mugenzi wanje usanga tugenderana ariko nje nsanga ngo yabuze umwana igihe arimo kumushakisha abone barimo kumutemberana hano muhanda ngo barimo ngo arimo yerekana ngo abandi bana ngo bafatanyije kwihonga marungo maronji ako kanya umwana bamufashe n'abandi bana babiri barabinjiza mu gipangu ariko kwa kwa umubyeyi namusanze ari mu rugo nange yarakinyakira nk'umushyitsi abwira umubyeyi ati genda usabira abana imbabazi barabarekura umubyeyi yaje ariko umwa abana babiri babarekuye uwo mubyeyi baramwihorera bamufashe isangahe bamufashe mu gitondo nka saa tanu ubirenze bigera saa kumi za saa kumi umwana bakimufite banze kumurekura umubyeyi yavuze ati murashaka ko nkora iki umwana yakoze amakosa kandi inzira twese nk'ababyeyi twazinyuzemo nimurekure umwana ndamuhana nk'ugenda mwicara muganiriza ariko twayoboye ikintu bashaka bahamagaye n'umuntu mba ari umuyobozi nawe bari kumwe ngo bagiye kumukoresha inyandiko byiza nubwo batesha umubyeyi agaciro ngo ni igisambo ngo nibo batumye umwana kwiba ni ihohoterwa nk'umwana umwana umufata nk'uwawe musanze mukosa uramuhana nk'umubyeyi ntabwo ari mu gitondo nagaga hashize nk'iminota nk'igice kizawe n'umuyobozi w'umutekano yabasobanuriye amaze kubimubwira yabasobanuriye umwana n'uyu na mama we ngo dutegereje inzego z'ibanze na inzego z'umutekano kuko yanze ko twumvikana yanze kwemera ko cyaha cyabaye ngo abikorere inyandiko tuzabone uko tubikurikirana ubundi icyo yibye ni iki icyo yibye yuriye bari abana batatu bari abana batatu noneho uyu nguyu afata umwana umwe akana gato k'agahungu akuriza urugo hano urabona hano harimo insinga z'amashanyarazi amaze kuriza baramanuka karagenda gaca amaronje kamaze kuyaca abandi bana barabafata bamaze kubafata duhamagara ababyeyi babo tuza guperereza umwana ajya kureba ababyeyi babo harahirye arabazana haza umubyeyi umwe uyu ayanga kuza aza kuza nyuma yaje hashize nk'isaha aho yashize nk'iminota nka mirongo itatu ndagiye aje aza adutukana aho kugira ngo aze twumvikana aza atukana turabona turiho umuntu aratukana turabona atari bwumvikane ubwo atari bwumvikane rero reka tugere gute reka twebwe duhita abaza inzego z'ubuyobozi duhamagara umukuru w'umuyobozi w'umutekano w'umudugudu twasanze udahari aho umudugudu ahageze barananiranwa nawe yanga kumva yavuga ati turabona yakoze ikosa ntabwo ari ku mwana nta kibazo afite ariko nk'umubyeyi ganiriza umwana ataye araza aradusiba hano nubu bamaze kumbwira ngo ufunze umutwe ibintu byinshi arangije ubu twari duhamagaye serikamanda ngo baze baduhe neza atavanga akavuga ngo hari umuntu wahemukiye umwana we kuko twumvaga watangiye kugira gute kuzana ibibazo byinshi ubundi yari yibye amaronji angahe ni amaronji atatu tumufashe n'uyu nguyu ya nkari tuba tuvugane na papi niba wamuhamagaye n'ibirangire ubwo ibindi biraza nyuma none icyifuzo cyanyu kuri mwe ni ikihe ni ubwishyu bw'ayo maronji oya ntabwo ari ubwishyu icyifuzo cyacu ni ukugira ngo inzego zibimenye ejo atazagenda akavuga ati hari umuntu wankubitiye umwana hari umuntu wamfatiye ni nange umaze kumugurira amazi yo kunywa ngariye kubera iki kubera ko numvaga ari maze n'ibintu njye ntashobora ntazi ndavuga nti rero icyiza reka inzego zize banatwara umwana bazi ko nta kibazo gihari kuko abandi bagiye abandi babafatanye twafatanye bagiye kare we yanga kuza ahubwo aza arwana aza atukana arwana amakuru bavuga se ko abana bafashwe mu gitondo ngo bikaba bigeze mu muri ayo masaha kumbi abo twafatanye barahari ujye ubahamagara ubabaze barahari baraturanye mu gipangu kimwe bahamagara ubabaze bavuye hano nta minota mirongo itatu irashira mirongo itatu niyo tumaranye hano nawe wanze kumva hirya abangaba ni abantu nabo ni abantu bakumva bumve niba koko ibyo urimo ari ukuri bibwire papi niwe wamuhamagaye azi uko umuhamagara n'undi wese yamuhamagara n'undi yaguhamagara nanjye namuhamagara ese ujye ko ntamuhamagaye ko mwamimukiye ko nta muhamagaye igihe ko mwamimukiye neza rero nta telefone mfite mpire ni iby'abantu b'iki gihe nawe baracyumvise niba mubeshye ngo uyu mukuru w'umutekano arahari nawe baracyumvise nawe reka iby'itangazamakuru ducira urubanza babibanzamo ukuntu byagenze umwana bwe aba yafashwe mu gitondo kikagera aya masaha yafashwe bavuga ngo singuye umutekano se singuye umutekano uyu mugabo ntabwo usobanuye igisimba azi igihe abana bafatiwe
ntago usobanuye gisimbuga bo ivyo byose kuba ugeze hano uri hano wenda umunyamakuru ariko wenda uri hano wenda nk'umuntu nawe nk'umunyarwanda sibyo uje kuri uyu muturage amaze igihe ataka abana baza bakavugira cyo gipangu bakafata zina muto ze bakazimba hari n'abaza bagafata igiti bakavuna bimaze gukwera bakikwa noneho mu kanya mpamagaye ndumva ari mu kanya hano ntasa hamaze hano hano batamara ngo yamaze hano ati vonde buri kibazo kiri mu rugo nsanga n'abana ngo barajyana avuga ngo yafashe isambu sibyo aje kwangiza amarungi noneho muzanga no mama ndende no muzi ngiye turanazi ambwira uko ikibazo kimeze ambwira ati rero ikibazo kimeze gutya na gutya na gutya na gutya ababyeyi bamwe bazi bose mubazi baragenda ariko uyu mubyeyi ndabona ashobora kuva aha ngaha ejo agatanga ikindi kibazo ugasanga urimo kugura ikindi kibazo umwana yafatiwe mu hano yaje gutwara amarundi niwe namurije abandi dore iyo burije aha ngaha yafatiwe mu hano niwe burije aha ngaha we ngo uyurije abajemo imbere we yari ari inyuma y'igipangu ako gafite cyabo kari gashikije ako gafilimi kabo kari gashikije bafasha kandi akagahungu k'imyaka ine barakamanura aha ngaha urebye ukuntu kamanutse twagize ubwoba twese umwana yapfira aha ngaha noneho uyu nguyu we yatweretse ukuntu yari itendetse hariya agafata akaboko karamanuka karaza kaza mu hano karangije kakaba n'imfura karabitwereka rwose karangije karigendera kari karatura turabaribera barigendera uyu gutu yavuga tureka mama we azi nta saha irashe gena yanarwaye nandi mu nzu ibaza kubona nabyo tukigiye nkaba cyose nkaba nyiri no hanze ariko uyu mudamu yadutangaje Niki no? Mama, niki no cyoroshye? Urumva? Uwe ari nkawe wakora. Niki no cyoroshye? Niba uje gusaba imbabazi. Umuntu yambwiye ngo urigise mama umwana wawe. Niki no kwifuje mu cyo vanga niki? Urumva? Nyonyo yewe ndiye kwa niya nyifuza mu biba byanarangiye nagi. Imbabazi yazi guhaya aho ikibazo ushaka kugaragaza. Nuko ngo ashobora kwa ngo umwana wawe ushaka kugaragaza ko baba bamuhohoteye. Ibintu byanarangiye kare twese twasubiye mu kazi kacu. Ni nayo mpamvu twandika umurekura kuko yavuga ngo umwana we ngo umwana we ngo barabusobanura ukuntu ngo yagezemo hano n'ibiki byose tabaye. None haza abayobozi ibi bintu tubisobanura abayobozi bahari nibyo byiza uburyo hari. Ese umwana yagezemo hano usanga ari we mama? Byari nko mu masaha yine saa yine n'igice. Kandi utazi n'igihe biri iwawe. Nyina mwana igihe biri iwawe. Igihe twe twamubona ariko nyine uramuhungu wawe. Sinzi bari bavuye. Bagenda mu mwana. Papi urakore saa 10. Niba yagezemo hano yahageze nka saa muri saa 10 na 10 yageze nka saa 8 n'igice ariko icyatinze ni ugutegereza abayobozi ahubwo hari n'ababifatiye hari abana bane ku ntuza niba bafashe bo ku muhanda baze n'igihe babafatiye noneho dore ikibazo rero aho cyababwira n'isaha erega ikibazo si ukumenya isaha z'igihe abana bafatiwe umwana we ntiyageze n'imbere mu gipangu ahubwo ngo abana bari bari inyuma niwe babonye uyu nguyu ngari aruriza abagwamo imbere Branyari kintu mvuga. Ndoro mufashe n'uyu. Uyu niwe. Yari inyuma y'igipangu. Yari inyuma y'igipangu akana gato k'imyaka 5 barakomanura kagomo ngo kajye kubacira. Iki kintu cyateye ubwoba no kumanukira ku singa bizi. None se ko nde baruse nkaho rwabuze gica. Amaherezo ni ayahe? Ni ubwishyu bw'amaronji. Oya. Ehe. Ikibazo cy'amaronji. Ni ngira ngiriri. Ikibazo gihari papi. Ni ukugira ngo uyu mwana agende mu mucyo. Agaragaza ko agiye nta umwana we nta kibazo afite. Urumva ngo nandike ngo umwana ngo yafashe ko yiba ngo nagaruka umwambwiraga bigaragaza ko umwana wawe yamusanze hano atashama hano nta kibazo afite yatuzunze oya yatuzunze nago yatuzunze tubihindura ngo umwana wanjye ari igisambo n'izo sicyo ngo nenyura gusa twa mukwi mu rugo papi twitumukuri wabo koko erega ubundi hari ibintu bibaho umwana arakubagana cyane kimwe n'agati kibazo bano kubandikisha ngo umwana ni igisambo uyi ikibazo si cyo kiza affect umwana mu gihe azako ndavuga ngo niswe igisambo n'agati kibazo papi ikibazo ni kimwe ikibazo ni kimwe ntago ari cyo kibazo kandika ko umwana ari igisambo oya icyo ntago ari cyo kibazo ikibazo ni kuzuga tukabantu kandi abantu bafite igihanga cyawe n'iki kibazo nagutse gute ndabona ambwiye ntambwiye ngo afunze umutwe oya nagutse gute hello uwaye umwana ni igisambo hello abizo rakabiza ndiye dukina komedi mwitangaza makuru ni ikibazo gikomeye
suko ibintu bintu kwe guhamagarwa ibintu kwe ikintu kivuzwe mu mwana kigomba nje ngira ifu ikomeye cyane nkuko ufite impungenge y'ukwerwanu kana akaba yafatwa n'umurira gafa bakavuga ngo yapfiriye mu rupangu rwo kwa runaka niyo mpamvu nanze kumumuha nuko akabugize izo mpungenge z'ukumva umwana wafashwe kuva mu gitondo ya ntagarije bamenye n'icyo kintu ntekeza kuba ntago byabaye kuko ndabinyomoza ahubwo uyu mwana icyo nanze kumumuhera nanze kumuha ubuyobozi udahari kunumvaga ko ibyo ari kuvuga biribuza n'ikindi kibazo ndabanda muho umwana abayobozi bahari ni nanye muguriye amazi mu muguriye bari ku hano nuko yatanye uvanga ngo afite inyota ngarashaka amazi ndabanga tukajya mu nyamuguri no kugasoze kugira ngo ataza kunyitiranya n'ibindi ndababwira ni mureke basikire twose ibuyobozi bwo bikomeye duhinama ngo duhinama nabwo ubwo haje byende ubwo ugusanzwe uhura na kese nk'izi duhinama inama nta zindi essentiel nuko umwana mugane kubwa amahirwe ntiyabashije no guhanuka hano ngapfe ntiyabashije no kugira icyaba biramahire gusabana barakubagana ndabizi nanye nabafite njye umwana wanjye ejo bundi yarabyutse ati imodoka yayikubita ku rupangu umwana w'imyaka buri hano rero karakanga gatuka imyaka ine kagahunga kanga no kugwa ukuntu amahirwe kubera ko iyaza gutushaga hano kagataga abanza gahagaze ageze hano byatubi ubutwari ko turimo gukora ibintu ngo umwana yapfiriye mu rwanda mpango rwanda ntibizi uko yapfuye ni nicyo kintu twavuze iryo perezida rikaba ririmo gukorwa ufunzwe utagize ari mu kubaza gusa bibaho umwana ndumva yahabwa nyina agataha ntacyo ntago twa mwimi ubwo ikibazo nuko we ariko icyo cyuvuga ngo yandike ngo umwana ni umujura iki nacyo ni cyakwangiza sezo yo ntago ariko twashatse cyakwandika umwana wasanze nta kibazo yagize atagiye ategeza hoho si bigaragara ijisho se neza aragenda mu kibe uvuga ko kwe atanga kumbira abavuga ngo umwana ashaka ko yagize ikibazo kandi nta kibazo yagize twebwe n'abavuga iki ntabwo ari ikibazo cyo guhamagara ntabwo ari ikibazo guhamagara twetwa twebwe impamvu twahamagaye indongo kugira ngo dutange umwana tuzi neza yuko nyirawamuho abonye umwana kuko si twe twamuzanye hano umwana niwe wuzanye hano ntabwo ari twe twamuzanye hano ntabwo ari twe twamuzanye hano rero twagomba kumuha abo tugomba kumuha ariko n'inzego z'ibiza ejo atazajya kuturega ibindi bintu bidafitanye isano n'ibyabaye kandi si twe twamubwiye ngo yuririre urugo ariko nanone si nyina wamutumye ntabwo yamutumye ariko ari hano kubera ko umwana we yahaje papi yavuze ko twese turi ibisambo ngo ndi igisambo nk'umwana ibyo ni ibyawe gusa ko mfunze umutwe njye ndawufunze koko ariko dusubize tuzi inyuma tuvuga ko twabuze byagenze kugira ngo hari imanza zihari wa mubyeyi oya dusubize inyuma idosiye inyuma tuvuga ukuntu byagenze kugira ngo umwana hari imanza zindi zihari koko umwana wawe ugira amahirwe usanze atavunitse ni kubwo amahirwe yabaye ngewe ubundi ninjiye hano nshaka gusaba imbabazi mvuga ni umwana abandi bana uwo mumama waje gusaba imbabazi turaturanye ajya kuza nari mbonye umumama w'umushyitsi ndamubwira noneho wowe genda nk'umuntu w'umubyeyi ko numva ko gucicunga rwose numvaga rwose atari ibintu birebire ndamubwira usaba imbabazi nk'umubyeyi ubazane rwose numvaga atari ibintu birebire ahubwo mbonye bikaze ariko ibyo uri kumva ntuno nakumva impanuka yabera ahangaha ntabwo uri kwiye reka ikibazo kiri aha nk'akaguru gafashwe muri aya matsinga umwana atishwe n'umuriro yakwicwa no kubisakagwa icyo nicyo kibazo ntabwo ashobora kucyumva rero ubwo noneho mbwira uwo mubyeyi ntigende usaba imbabazi nk'umubyeyi abantu bazanye umumama ahita agaruka ahashyize umwanya munini nyine urabona ko wenda babanje kuganira ahita agaruka agaruka umwana atamuzanye maze shamimu kutamuzanye arambwira ati baramunyine ati nasabye imbabazi bishoboka kose pe ati baramunyine ndavuga nti usabye imbabazi baramukwima ati ahita ambwira uriya mama ni ati ugende witonze mbonye ari abantu batoroshye nyinjira nasanze umwana apfukamye hariya muri biriya byatsi nkikingura nakomanze sinaje nsunika ngo nakomanze ndinjya ngeze hano nsanga umwana yicaye hariya hano hari utuntu tw'udutsi wabonaga ko twareze ameze nk'uwarize nk'umubyeyi nahise ngira emosiyo ndavuga umwana wanjye apfukamye hariya hejuru y'icunga yaratera amahane n'icyo kibazo umwana se yarapfukamye mpfukamye iki umwana yicaye genda kuri aya rumeza ariya mubyara umwana yicaye yidenduriye hariya yaricaranye n'abandi yari wenyine sigira ngo yaricaranye n'abandi yari wenyine sigira ngo yari kumwe n'abandi bose urumva bariya bari bamaze gutaha usanga umwana ari hariya ntiyinjira nk'umubyeyi nagize umutima ntitavuga ni shami haguruka araza noneho kano kantu niko kari gahari mpita mvuga
none se mwamupfukamishije uyu mwana araceceka nta kintu yangese namubesera ikindi none se kuki mutababariye bose ngo bataye hitamo bazana papa wawe kana kubwiye ni papa wawe ko nago rera ndacyaka ku mama hari nese mvana papa wawe ubwo umugiye duhagaze ayo no mu papa itasohoka nko numva ngo zawikara kansa mada ngo wigize umuntu ngo wahaye cyane ntanga ntako ntago nigize umuntu wahaye cyane nk'umubyeyi ngize ikintu ku mutima kwansa umwana ngiye cyane hariya mu byatsi ari wenyine yicaye pfukama nyine yarameze gutyo yarameze gutyo ngo yicaye tayari yarameze atya ubu niko yarameze ukanya rice ukanya nese guhe ntago ari gupfukama sigutse na ntago mbizi ntarenge na musanze wavuze mbere ko tari byo subiyemo sigutse na musanze noneho uyu ngaya tarasa aratanya ntuka n'ukuntu ngo nagatangawe n'ukuntu nguje witwaye ngo niwe wamubyaye koko ngo igisambo kibyara ikindi aratanya ntambwa ngo ndi igisambo namwese ndi igisambo gute ntabwo se wabimbwiye tinya imana yo mwishe ntabwo nkwiye ko ndi igisambo singana nawe rwose kuburyo ndahindura y'Imana reka tubekere abantu utinyuka umuntu w'umubyeyi gamwita igisambo kuko aje gufata umwana noneho ndanje ntabwo waba ugifite umutima wo gusaba imbabazi umuntu akubwira ngo uri igisambo ntuzi niyo biva ntuzi niyo bijya umwana yagucitse uramubura nurangiza umuntu akwita igisambo ntabwo umutima wo kuvuga ngo ugiye gusaba imbabazi ntabwo wawushobora tugeze amahirwe ubwoko bwo inzego umutekano arahari nawe nurangiza murambwira ngo ni nandike urupapuro kuko umwana wanjye ari igisambo gute se umwana wamubonye abasaba umwana bagomba kugira umutekano bakugeze ngo nta kindi Ubwo bijyo ntabyo byageze ntabwo uyu mwana uracyari muto uyu mwana ubundi ntabwo mu byukuri niyo yataza ntabwo umwana ntabwo nta kundi nyine ndangi abana ndabafite kandi nk'uko bivuga niko bimeze ni umwana w'igihugu ntabwo ari umwana w'uyu gusa icyo nashakaga kubera kumva hane nabonye mu mwafite ngira nashaka ko umwana agenda hari abantu barenze umwe kugira ngo ejo umwana umubyeyi atazangira kiriya bintu kuko sigiye wamuzanye hano ntabwo ari igihe wazanye umwana hano umwana agenda ari mutaraga agende ejo umubyeyi atazagenda umwana yasitara hirya umwana umubyeyi akaza akavuga ati burya koko ibyo bamugeretseho bagira ngo bamugerekeho n'ubundi bumuga ni iki nicyo gihe ndashaka nta kindi ni isi igihe wari ubuhamagaye se ni igihe wabuhamagaye ni igihe wahamagaye umukuru w'umutekano nta kindi ndashaka gashyiraho kugira ngo umwana agende ku mahoro nta kindi naho si uko ntajya mu rukiko ngo mburane nawe hano ibiti barabyangije bigeze kuzana umufuka baraca baruzuza do waciye n'uyu yabaye muzima dore ubu niwe mwana mwiza yabaye muzima yarabiciye ageze aho ngaho arihana arabika ubiyo uyu muhungu dore arimo ara urumva ikintu rero cyatumye amata twemera gusohoka nuko tutanditswe urwo rupapuro namwe noneho mwe nimwandike ko umwana ari we wibye nagaruka muzamuhana ngo baba bangu nimvuge ngo n'amazina yawe ageze ubu naho yaba afite 17 n'amezi ariko ibi nawe mubwiye nawe 2029 rero ikintu nanze ni ukwandika urupapuro njye ntabwo najya kwandika urupapuro ko umwana wanjye ari mubwiye namubwiye ko uyu mwana njye namubwiye ko uyu mwana nta muntu wagusabye urupapuro rwo kwandika ko ntabwo gisa namubwiye ko uyu mwana yafashwe yiye nuko arimo kumubura ariko namubwiye ko uyu mwana nta kibazo yagize yagiriye aho bamufatiye sibyo umwana uyu mwana ni igisambo koko abana barakubagana natwe turabafite bakubagana mama kugeza hari ikibazo ufite ngewe ikibazo mfite ni kimwe nuko abantu mfite ngo ndi igisambo nta bindi batangiye kwandika ngo bambwira amazina ngo mvuge amazina y'indanga ikibazo ndimo turavugana mu kanya n'ibirangi tugafatanya n'umusaza gukurikirana sibyo ko nta n'ikindi kibazo sibyo kubagana dushobora no kugera mu rugo rwose nama no kumwoza wajya kubona ukaba nagarutse hano none se wamugira gute mwizi kuri nk'umuntu w'umubyeyi ntabwo ndaguhamagara uzi umutwa nk'uko n'ubundi naguhamagaye
ko byagenze se waje se atari abana waje kuguhamagara ntagaruka nubundi se uriya mu mama wari waje gusaba imbabazi we yaje uyu ngwe yatamuze ko numvaga nti mbere umuturanye abana bose bafatiwe mwikosa bari buza reka nabandi reka nabandi baguhe bakugira inama bavuze ko umwana wawe wagi wa igipango cyari kinze ari kuramubura urumva yakundi muryango wa kureba rero umwana wako mu bahafi n'uje uvuga ngo umwana wamuze none wagize kumushakira mu ngo z'abantu umwana ni muto yagombye kumubunga bunga Ese mwana kagenda tabizi ko amagara abantu ngo nibaze Ese mwana bahamagara Egalo kudahamagara ntacyo kirimo ntago ari kuza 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 Ntago